mwanya tugiye kwigana n'ubundi amagambo meza y'ibyiringiro kuri twe, wenda abantu baje bakererewe cyangwa se bakaba baje ari ubwa mbere. Amagambo twari turi kumva mu kanya y'icyigisho, buri gihe mbere yuko dutangira tubanza kumva igitabo cy'intambara ikomeye. Buriya tugeze ku cyiciro cya gatatu. Uyu munsi twumvise iminota 15 ibanza, ejo tuzagisubukura icyiciro cya gatatu kugira ngo kirangire no ku bwa gahunda. Turanababwiye ikintu, turacyafite iminsi 30, nta kitwirukankisha cyangwa ngo gituma abantu bataha nijoro saa 2 saa 1 n'igice gutyo. Dufite iminsi 30 imbere yacu, ejo tuzongera tugisubukure. Niyo mpamvu no muri uyu mwanya tunejejwe nuko tugiye kwigana ijambo ry'Imana. Ibyinshi bishije ku Sabato biyobora abakuze kwiga Bibiliya turi kwiga muri kino gihembwe, murabizi ko byitwa ibyahishuwe. Igitabo cy'ibyahishuwe, ndagira ngo mbibutse amagambo banditse mu cyiciro cya mbere. Batugaragarije neza yuko ihame rya Bibiliya riboneka mu mubwiriza igice cya mbere umurongo wa 9, ni ihame ry'Imana mu mikorere yose y'Imana, aho ibyanditswe bitubwira yuko mu mubwiriza igice cya mbere ku murongo wa 9 aravuga ngo ibyahozeho nibyo bizongera kubaho, ibyakozwe nibyo bizongera gukorwa, nta cyadutse munsi y'ijuru, nta kintu gishyashya. Aho batubwiye mu cyiciro cya mbere yuko uburyo Imana yabanye n'abantu bayo kera, cyangwa se imigambi y'agakiza Imana yagiye isohoza mu bihe byashize, n'uyu munsi iri kuyisohoza, kandi ko tugomba kwiringira ko izakomeza kuyisohoza. Dufate nk'urugero, niba Uwiteka atubwira yuko hariho Babuloni yo kwa Nebukadinezari igihe abana b'Imana barenganywaga, Saduraka, Meshaki na Abedenego bakajumwa mu itanura ry'umuriro, ariko Uwiteka akabatabara, turiringira tudashidikanya ko no mu minsi y'imperuka, ubwo mu byahishuwe 14, 17 na 18 hatubwira ko uyu munsi isi iyoborwa na Babuloni ikomeye. Iyo bamaze kumva mu cyigisho cya gatatu mu ntambara ikomeye, byanga bikunze n'abana b'Imana bagomba kwiringira ubutabazi bwayo nk'uko n'abariya muri Babuloni ya kera batabawe. Dukwiriye kugira ibyiringiro mu Mana. Tugiye kwigana amagambo meza, tugiye kwigana ibyiringiro by'ubwoko bw'Imana mu gihe cy'akarengane, mu gihe cy'intambara. Ibyiringiro by'abana b'Imana mu gihe cy'akarengane, ariko mbibutsira ijambo kugira ngo mu gihe twigaye amagambo aho ngaho ari byo hoherekera ibitekerezo byanyu. Ibi byiringiro by'ubwoko bw'Imana mu gihe cy'akarengane, ntabwo ubwoko bw'Imana bugira ibyo byiringiro igihe akarengane kamaze kugeramo, ahubwo ibi ni ibyiringiro abana b'Imana baba bari basanzwe bafite mu Mana, noneho ahubwo bikababera ingabi bakingira n'ubutabazi bukomeye mu gihe akarengane kamaze kubageraho. Nk'uko byagenze mu gihe cya kera, niko ijambo ry'Uwiteka ritubwira, niko n'uyu munsi bizongera kugenda. Ejo tuzakomeza tunabyumve igitabo cy'intambara ikomeye. Tugiye gusoma igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 4. Igitoro rya mbere ryari riri mu karengane, ryarenganywaga nabwo n'ubundi hari ku ngoma ya Roma. Tugiye kureba imbaraga zihurije hamwe kugira ngo zirwanye ubwoko bw'Imana. Ntabwo arizo turi butindeho cyane, ahubwo turaza kwibanda ku byiringiro byakomeje abana b'Imana muri icyo gihe. Niki cyakomeje abana b'Imana muri icyo gihe, kugeza ubwo ejo mu cyigisho twize kivuga itotezwa ryabayeho mu binyejana bya mbere. Batubwiye amagambo akomeye cyane mu gitabo cy'intambara ikomeye yuko abagore babonaga abagabo babo bari gutwika ku mambo, bakagenda bakabaririmbira indirimbo zo kubakomeza, zo guhimbaza Imana mu matwi yabo, bakabakomeresha ibyiringiro. Yaba ari abari gushya, yaba ari abagore babo, ntihagire n'umwe witotomba, ahubwo bagakomeza kubwirana amagambo y'ibyiringiro. Naho muri iyi minsi umuntu n'ibyago bitaramugeraho atekereza ko gusa ngo bishobora kuzamugeraho, agatangira akijujuta, akikorera amaboko, akavuga amagambo y'amaganya. Biriya bintu ni ugutuka Imana, biriya no gutukisha Imana. Nta mukristo n'umwe wemerewe kuganya, kugeza ku rwego Imana yatwandikishije amagambo akomeye cyane mu gitabo, mu rwandiko rwanditswe na Yakobo. N'igihe umukristo afite amaganya, ijambo ry'Uwiteka ritubwira ngo muyikoreze amaganya yanyu kuko yita kuri mwe. Ntukagire ijambo na rimwe ukura mu kanwa kawe ryo kuganya. Niba hari n'ibikuganyisha mu mutima wawe, jya imbere y'Imana mu masengesho uyikoreza amaganya yawe. Byakozwe mu gice cya 4, ngiye gusoma umurongo wa 27. Ni igihe, reka mbere ku murongo wa mbere, ni igihe abitorero bumvaga yuko Petero na Yohana bamaze kubohwa, bamaze gukubitwa bagafungwa. Bakora gahunda yo gusenga bari mu cyumba. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 4, ndahera ku murongo wa 23 kugeza ku 27, haranditswe ngo nuko barikuwe basubira muri bagenzi babo, babatekerereza ibyo babwiwe byose n'abatambyi bakuru n'abakuru. Nabo babyumvise bavuga ijwi rirenga n'umutima uhuye, babwira Imana bati, Databuja, niwe waremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose, kandi
wavugiye mu kanwa ka sogokuruza Dawidi umugaragu wawe ubivugisha umwuka wera ngo niki gitumye abanyamahanga bagira imidugararo n'abantu bagatekereza iby'ubusa. Abami bo mu isi bateje urugamba n'abakuru bateraniye hamwe kurwanya Uwiteka n'uwo yasize. Uru rugamba rwabayeho iki gihe abantu amahanga yose yishyiriye hamwe kurwanya Uwiteka n'uwo yasize. Mwibuke neza yuko mu gitabo cy'Ibyahishuwe cya 16 tuzakiga n'ubundi hari ikindi kintu Satani azakora. Reka nyibasomere kugira ngo mwumve ryahame gusohora kwaryo igihe Imana yavuga yuko ibyahozeho ari byo bizongera kubaho n'ibyakozwe ari byo bizongera gukorwa. Ibyahishuwe cya 16 uriya murongo dusomye yuko n'ubundi amahanga yose yihurije hamwe kugira ngo arwanye Uwiteka n'uwo yasize ari we Yesu Kristo. N'ubundi no mu minsi y'imperuka ibi bintu amahanga yamaze kwishyira hamwe, abantu bamaze kwishyiramo, tugiye kubona iryo shyirahamwe abantu barigize turabisoma muri Bibiliya, kandi abantu bose nta kindi kintu berekejeho ni ukurwanya Imana n'uwo yasize. Ni ibihe byiringiro by'abantu bagomba kuzarokoka muri icyo gihe nibyo tugiye kureba ubu ngubu. Ibyahishuwe 16 umurongo wa 12 ndageza ku murongo wa 14 haranditswe mu marayika wa 6 asukwa rwe mu ruzi runini Ufurate, amazi yarwo akamera kugira ngo inzira y'abami baturuke iburasirazuba yitegurwe. Nuko mbona mu kanwa ka cya kiyoka no mu kanwa ka ya nyamaswa no mu kanwa k'abamanuzi b'ibinyoma havamo imyuka itatu mibisa n'ibikeri, kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose ngo bahururize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. N'ubundi iki cyabayeho mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, ibyanditswe byari bitubwiye yuko n'uyu munsi nicyo kiri gukorwa. Umurongo wa 26 abami bo mu isi bateje urugamba n'abakuru bateraniye hamwe kurwanya Uwiteka n'uwo yasize. 27 reka mwumve abo bantu barimo. Kandi koko Herode na Pontiyo Pilato hamwe n'abanyamahanga n'imiryango y'Abisirayeli bateraniye muri uyu murwa kurwanya umugaragu wawe wera Yesu uwo wasize. Pontiyo Pilato, Herode, abanyamahanga. Ikintu kibabaje cyane baratubwiye ngo n'imiryango y'Abisirayeli. Iri kubyumva? N'imiryango y'Abisirayeli nayo iri muri rino shyirahamwe ryo kurwanya Kristo. Ntabwo aya makuru ari meza. Icyakora Pawulo yigeze kuvuga amagambo y'ibyiringiro akomeye cyane, aravuga ati ntabwo Imana yaciye Isirayeli, ntabwo Imana yaciye ubwoko bwayo. Ariko abantu bari muri uyu mugabane bashobora kuvugaho amagambo nk'ayo Yesu yavuze kuri Yuda, akavuga ati n'ubundi byaranditswe muri Bibiliya mu byanditswe byera, ati umwana w'umuntu aragenda nk'uko byanditswe, atari ko umugambanyi azabona ishyano. Ni ibihe byiringiro byakomeje ubwoko bw'Imana igihe bari muri kano karengane? Ibyakozwe mu gice cya 7. Mwe muri aba ngaba we byaje no kugira aho aricwa, ariko hari ikintu gikomeye cyane cyanangaje cyamukomeje kugeza uko cyamuhesheje umutima ukomeye cyane nk'uwa Kristo. Igihe abantu bari barimo baramutera amabuye, uyu muntu ntagire umutima wo kwihorera n'urwango, ahubwo akabasabira umugisha. Niki cyatumye umutima w'umera utyo? Niki cyamukomeje? Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 7 umurongo wa 54 tugeza ku murongo wa 60. Bicisha Stefano amabuye ngo babyumve batyo, bazabiranwa n'uburakari, bamuhekenyera amenyo. Ariko Stefano yuzuye umwuka wera arararama atumbira mu ijuru, abona ubwiza bw'Imana na Yesu ahagaze iburyo bw'Imana. Aravuga ati dore mbonye ijuru rikingutse n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana. Umwanya Kristo atubereyemo nk'umutambyi wacu mukuru mu buturo bwera bwo mu ijuru hera cyane, umurimo ahadukorera ni ukwiriye kuba ibyiringiro by'ubwoko bw'Imana. Nge namwe tugiye kubireba mu buryo burambuye kandi bwumvikana. Umurimo Kristo adukora mu buturo bwera bwo mu ijuru nk'umutambyi wacu mukuru, ibi bintu bikwiriye kuba ibyiringiro bya buri muntu wese. Niyo mpamvu kimwe mu bintu bikomeye cyane mwumvishe muri cya cy'intambara ikomeye Satani arwanya ni umurimo wa Kristo w'ubuhuza. Umurimo w'ubuhuza wa Kristo ni ikintu gikomeye ku bwoko bw'Imana, ariko ikintu giteye agahinda ntabwo benshi tuzi ayo makuru. Niyo abantu bageze mu bigeragezo, niyo abantu bafite ibibarushya, bamera nk'abantu bagiye kwizizira kurwanisha imbaraga zabo kugeza ubwo imitwaro yabo ibavuna imitima, abantu bagasigarana amagambo y'amaganya, kandi bafite umuhuza mu buturo bwera bwo mu ijuru urahera cyane wemeye kutwikorera imitwaro. Dukwiriye kumwiringira. Reka mwumve aya magambo. Barasakuza cyane biziba amatwi, bamugwirira icyarimwe, baramukurubana, bamuvana mu murwa, bamwicisha amabuye. Abagabo bamushinje bashyira imyenda yabo ku birenge by'umusore witwaga Sawuli. Bakimutera amabuye arambaza aravuga ati Mwami Yesu, akira umwuka wanjye. Arapfukama avuga ijwi rirenga ati Mwami, ntubabare w'iki cyaha. Amaze kuvuga atyo arasinzira.
umutima wawe waba warakiriye ubuntu bwa Kristo kugeza ku rwego abantu bakuvuga amagambo mabi, bakakwambura, bakagutuka, bakakurenganya, ukabasabira umugisha kugira ngo basabire umuvumo? Pawulo yandikira Abafilipi igice cya 2:5 yaravuze ngo mugire wa mutima uri muri Kristo Yesu. Abantu badafite umutima nk'uri muri Kristo Yesu ntabwo bashobora kuzajya mu ijuru, ntibibaho. Uyu munsi iyo abantu bakwanze cyangwa bakurwanya cyangwa se bakurenganije, ni ikintu cyanangaje. Muzi ko uyu munsi dufite abizera, abantu bavuga ko ari abakristo, agirana ikibazo na mugenzi we akajya kumurega mu rukiko, agirana ikibazo na mugenzi we akumva afite umujinya muri we no kumwihimuraho. Nigeze kubwira abantu iki kintu, nibyo ubukristo Bibiliya yigisha abantu babufata nk'aho ari intege nke n'ubusazi, ariko umuntu utazajya kuri uru rwego n'uru rugero Bibiliya itubwira ntabwo ashobora kuzaba mu ijuru. Aya magambo Stefano yavuze, ngira ngo murabizi yuko na Yesu igihe abantu bamubambaga niyo magambo yavuze igihe ari ku musaraba. Reka mwumve ikintu gikomeye cyane cyakomeje Stefano, byatumye bavuga ngo batubwira neza yuko igihe Stefano bamuteraga amabuye bamurenganya, yubuye amaso areba mu ijuru, ahabwa iyerekwa n'Imana, abona Kristo ari iburyo bw'Imana. Abaheburayo igice cya 8 umurongo wa 1. Abaheburayo igice cya 8 umurongo wa 1 hari umutwe w'amagambo avuga ngo iby'ubutambyi bukuru bwa Kristo n'iby'isezerano rishya. Iby'ubutambyi bukuru bwa Kristo n'iby'isezerano rishya, haranditswe ngo mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki: dufite umutambyi mukuru umeze atyo, wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijuru. Mu bintu byose abantu tuvuga, ikintu gikomeye Bibiliya yavuze ngo ni uko dufite Kristo nk'umutambyi wacu mukuru uri iburyo bw'Imana mu buturo bwera bwo mu ijuru. Nimurebe haruguru gatoya mu Baheburayo igice cya 7 ku murongo 23. Kandi babandi babaye abatambyi ni benshi kuko urupfu rubabuza guhoraho, naho uwo kuko ahoraho iteka ryose afite ubutambyi budakuka. Nicyo gituma abasha gukiza rwose abegerezwa Imana nawe kuko ahoraho iteka ngo abasabire. Ndongera ngaruke ku kibazo umuvandimwe tubaje dutangira, ntabwo ari wenyine wakitubajije, ahubwo abantu benshi ikibazo turakibaza. Abantu tukavuga tuti niki gituma abantu kumva tudashaka gukora icyaha, umuntu akumva ashaka kwihana by'ukuri ariko akongera akibona yakoze icyaha. Ntabwo ibyiringiro byacu twabishyize mu mutambyi wacu mukuru. Abantu barwana intambara yo kwizizira kugeza ubwo imbaraga zibashizemo. Ibintu ndaza kubasomera. Abantu bakunda agakiza bavana mu maboko no mu mbaraga zabo. Ubu ndagira mbabwire iki kintu. Abantu kugira ngo babwire yuko bagomba gushyira ibyiringiro byabo mu mbabazi z'Imana, yaba ariko bw'ibyaha byabo kugira ngo Imana babarire kandi bakize, ibi bintu bimeze nk'aho abantu benshi batabishyikira. Niyo mpamvu abantu bazarimbuka. Ariko ndagira ngo mbabwire iki kintu. Abantu kubabwira ngo nibagikanyarira bikorera amabuye aremereye cyane baterana umusozi, uretse no kwikorera amabuye babwira ngo umusozi bawuvanaho babwiye ko ari bujye mu ijuru, ariko babwire kwizera Yesu urebe ko ari bubikore. Umuvandimwe umwe yigeze kugikanyarira, ni umwe muri itorero ryo ku Muhima, tugeze kubiganiraho bitewe n'ibyo twaganira, namwe atumva rero Paulette nubwo bari abantu rwose nta kuri baba bafite, atari ko bakunda Imana. Ati haba hari abantu bakunda Imana cyane bayishaka, ukurikije ukuntu ubona ibintu byabo baje ahantu bakunda Imana cyane. Ndamubwira nturabeshya, bari abantu nta Mana bakunda. Ndamubwira ngiye kuguha igihamya kizakubwira yuko badakunda Imana. Ndamubwira ibintu mubwira nta muntu n'umwe ujyayo nzi uretse wowe bimbwiye. Ngiye kuguha igihamya cy'abantu mwajyanyeyo, uzakibasuzumireho, umuntu uzahagarara muri uwo murongo uzamenye ko akunda Imana. Ndamubwira ntubona ko bari abantu bashobora kujyayo bakamaraho n'icyumweru bikorera amabuye baterera imisozi, basenga bakajya munsi y'amazi akabanyagira kugeza ubwo rwose umuntu ubona agiye guhera umwuka atakinanywa. Ndamubwira uzasaba umuntu mujyanayo, byibura mujye mushaka igihe nubwo cyari iminota 30 cyangwa isaha imwe ku munsi, mwigane ijambo ry'Imana. Uwo muntu nakikwemerera uzamenya ko akunda Imana. Ngiye kubona mbona biramutangaje arikanga, arambwira tuzi ikintu. Ati twajyanaga turasose ni ku mubare yambwiye, ati nigeze gusa umwe muri bagenzi be twakunda kujyanayo. Ndamubwira numva ni byiza cyane ko tujya hariya, none ndakwinginze reka dufata iminota 5, uko niko yambwiye. Reka dufata iminota 5 twiga ijambo ry'Imana. Arambwira ati ikintu cyantangaje, namusabye iminota 5 yo kwiga ijambo ry'Imana, arambwira ngo nta mwanya yabona. Iyo umuntu atabonye umwanya kwiga ijambo ry'Imana, undi abona wari gukora iki? Abantu bakunda agakiza kavuye mu mirimo yabo, ariko iki kintu kivuga ngo abantu dukwiye gushyira ibyiringiro byacu mu mutambyi wacu mukuru ngo bari byo bidukomeza, ibintu bishyikira abantu bake.
n'uyu munsi impamvu intambara abantu bazirwana mu mitima yabo, umuntu akumva ibyaha birenda kumuturitsa, ariko icyo akora nk'uko mwabibonye, umuntu aragenda akaba umupagani, ntafate n'umwanzuro wo kuva mu itorero ngo yigendere, ntafate umwanzuro wo kujya kuba umupagani, akaba yakora n'inshingano agakomeza akazikorera mu byaha, kugeza ubwo abantu benshi bafashe umwanzuro yuko ibintu Imana ivuga mu ijambo ryayo bidashoboka, yuko ubukristo Bibiliya isaba butemera, kubera ko ibi bintu babikoresheje imbaraga zabo, ibi bintu babona birabaremereye cyane, kandi koko ni umutwaro tutakwikorera. Iyo tuza kuwubasha nta mukristo ari kudupfira. Reka mwumve ijambo. Nicyo gituma abasha gukiza rwose abegerezwa Imana nawe, kuko ahoraho iteka ngo abasabire. Kristo abasha gukiza buri muntu wese wegerezwa Imana nawe. Umurongo wa 26, byari bikwiriye ko tugira umutambyi mukuru umeze atyo wera, utagira uburiganya, utandura, watandukanijwe n'abanyabyaha kandi washyizwe hejuru y'amajuru, utagomba iminsi yose nk'aba batambyi bakuru bandi kubanza kwitambirira ibitambo by'ibyaho bye ubwe, hanyuma ngo abone uko abitambirira abandi, kuko ibyo yabikoze rimwe ngo bibe bihagije iteka ubwo yitambaga. Kimwe mu bintu bikomeye cyane Satani arwanya ni uyu murimo w'ubuhuza wa Kristo. Niyo mpamvu muzabona yuko mu matorero menshi abantu bagirira ibyiringiro cyane kandi bagashyira icyizere cyane mu bayobozi babo b'iby'idini, kugeza ubwo bahitamo no kubaturira ibyaha byabo. Ibi nibyo biborohera, ariko kugira ngo umuntu afate umwanzuro wo kwaturira Imana ibyaha bye, kandi narangiza asanga uwo yahemukiye, agenda amwaturira icyaha yamukoreye, yiringira imbabazi z'Imana, ibi bintu bitamukundiye, akavuga ati mfite urugendo, mfite gahunda, mfite umukozi w'Imana ugomba kunsengera. Reka mwumve aya magambo, mwumve ikintu twihombya ukuntu gikomeye cyane. Ngiye kubasomera amagambo aboneka hano mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe volume ya mbere, ndakoresha verisiyo yangiriye muri 2016, ariko ni icyiciro cya 52 cyitwa Kristo umutambyi mukuru. Icyiciro cya 52 mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe volume ya mbere cyitwa Kristo umutambyi mukuru. Ubutabera busaba ko icyaha kitababarirwa gusa. Aya magambo turi gusoma, niba mubyibuka neza uko Bibiliya bivuga, uyu ni umurimo uri gukorwa ku munsi w'impongano. Ntabwo turi kwiga ibi bintu byabayeho kera cyane cyangwa bizaba. Uyu ni umurimo uri gukorwa uyu munsi, kuko turi mu gihe cy'umunsi ukomeye w'impongano, guhera mu mwaka w'1444 nk'uko mwabisomye mu gitabo cy'intambara ikomeye paje icyiciro cya 23, nk'uko mwabisomye muri Bibiliya muri Daniel igice cya 8 na Daniel igice cya 9. Umutambyi Kristo umutambyi mukuru. Ubutabera busaba ko icyaha kitababarirwa gusa, ahubwo ko igihano cy'urupfu kigomba kubahirizwa. Imana mu mpano y'umwana wayo w'ikinege yakemuye ibi bintu byombi byasabwaga. Igihe Kristo yapfaga mu cyimbo cy'umuntu, yishyuye igihano kandi atanga n'imbabazi. Biravuze ngo ibintu byose abantu barwana ubona basa nkaho bari gushaka kwishyura nk'Imana, mbese bayereke ko bababaye cyane binyuze mu kwibabaza imibiri, ibi abantu nibabihagarike. Kristo yishyuye igihano cy'icyaha kandi Imana itanga n'imbabazi binyuze mu rupfu rwa Kristo. Umuntu yitandukanije n'ubugingo bw'Imana yari yamuhaye bitewe n'icyaha cye. Ubugingo bwe bwahungabanyijwe n'uburiganya bwa Satani, se w'ibyaha. Kubwe ntashobora kumva icyaha icyo ari cyo. Umuntu kubwe ntabwo ashobora kumva icyaha icyo ari cyo, kandi ntashobora guha agaciro kamere y'Imana no kuyigira iye. Icyaha kiramutse kigaragariye umuntu uko kiri koko, nta kintu kikirimo cyatuma umutima w'umuntu cyifuza. Imbaraga iyo bya Satani iri kuri we. Uburyo bwose Satani abasha gukoresha abumushyira imbere kugira ngo bimubuze kumva neza. Ubushobozi bwose n'imbaraga yahawe n'Imana byakoreshejwe nk'intwaro yo kurwanya urugaba rwa byose. Satani ibi bintu yarabikoze abuza abanyabyaha kumva. Kimwe mu bintu bikomeye cyane icyaha cyatubujije, cyatumye dutakaza, ni ubushobozi bwo kumva. Kuko ndagira mbabwira iki kintu, Imana ishimwe ubwo mbisomye muri Bibiliya mu byanditswe byera mu gitabo cy'umwuka w'abahanuzi, ikintu cyose abanyabyaha bose bahuriyeho, abanyabyaha bose bumva nabi. Ubushobozi bwo kumva twarabutakaje, ubushobozi bwo gushyira mu gaciro twarabutakaje. Ubundi niyo mpamvu Imana idusaba ikintu cyitwa kuyizera. Ko gushyira mu gaciro kwacu ntako, kumva neza kwacu ntako. Niyo mpamvu Imana idusaba ikintu cyitwa kuyizera. Kuko hari igihe abantu bajya bashuka abantu yuko wenda mu muntu ngo ashobora gushaka kugira ukuntu akoresha imbaraga ze ngo akishakamo igisubizo.
nta gisubizo umunyabyaha afite ku bugingo bwe kiri muri we. Adamu na Eva bakoze icyaha, barangije bakora inama kugira ngo bishakemo igisubizo. Igisubizo kimwe rukumbi babonye ni ukwirukanka bagahunga Imana. Icyo nicyo gisubizo umunyabyaha agira. Kwirukanka umunyabyaha agahunga Imana nicyo kintu kimwe rukumbi ashoboye. Niyo mpamvu ndabinginze, iyo ijambo ry'Uwiteka rivuze ujye urigirira icyizere. Ibyo wita gushyira mu gaciro kwawe nta kintu na kimwe byakumarira. Niba ari uko abantu n'iyobokamana basigaye baryiga mu mashuri, byarantangaje. Ibintu byanditse muri Bibiliya bitewe n'uko ku bwenge bw'abantu ibyo bintu wa mugani wa Pawulo ni ubupfu, abantu banze kuba abapagani bihimba iyobokamana ryabo. Ndabyibuka, ngiye kubaha urugero rumwe. Uwiteka igihe yavanaga Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa, yanze kubacisha inzira y'ubutaka bishaka, kuko murabizi bataracaho no mu ino Canal de Suez hagati ya Egypte, hagati ya Misiri na Isirayeli, n'ubundi bwari ubutaka bufatanye. Abisirayeli bashoboraga kuva muri Egiputa bakagera muri Kanani baciye ku butaka. Imana mu migambi yayo ibacisha ku nyanja, ibishaka ibigambiriye. Abisirayeli bageze imbere y'inyanja batakira Imana, bararira, baraboroga, babwira Imana, babwira Mose bati none kubona ingabo za Farawo zidukurikiye, impande n'impande akaba ari imisozi, imbere akaba ari inyanja, turanyuranye. Ikintu cyatumaga bigorana si uko wenda batari kurira iyo misozi, ariko iterano ry'Abisirayeli niba mubyibuka, bavanye muri Egiputa n'abagore babo, bavana muri Egiputa n'abana babo bato, bavana muri Egiputa n'amatungo yabo. Iryo teraniro ni gute ryagendaga? Ntabwo ibyo bintu bari kubihungana ngo uhunge ingabo zigendera ku mafarashi ngo bishobore. Mose yari umugabo wizera Imana cyane. Ikintu cyantangaje cya Mose, kandi natwe kwizera kwacu niho kugomba kugera, niyo byabaga ari ibintu Mose azi ko ari Imana yabimutegetse, hakavuka ikibazo bakakimubaza bati tubigenze dute, ntabwo Mose yatekerezaga bya bindi abantu bita gushyira mu gaciro ngo natwe Imana yaduhaye ubwenge ngo umuntu agomba kubitekereza akabikora. Mose buri gihe yaragendaga akajya kubaza Imana ati ibi bintu bigenze. Mose yavuye muri Egiputa, yagiye muri Egiputa ari Imana imwohereje kuvanayo ubwoko bwayo, n'ubundi igihe yari abayoboye berekeza ku nyanja, ni Uwiteka wari umuyoboye we n'Abisirayeli. Bamaze gutakira Mose, Mose ajya kubaza Imana, agihunguka imbere y'Imana. Imana iramubaza ngo ni iki gitumye Abisirayeli bantakira? Bwira Abisirayeli bakomeze bagende. Aha Imana ategeka kujya ko Abisirayeli bajya mwumva hariho, aha Imana yabategetse kujya mwumva arahagana hehe ubwo ngubu mu nyanja mu mazi. Ngaho nimushyire mu gaciro, nimushyire mu gaciro namwe mumbwire. Inyuma ni ingabo z'umwanzi, impande n'impande ni imisozi, imbere ni inyanja. Aho kujya murumva hari mu nyanja dushize mu gaciro. Gushyira mu gaciro, ibi bintu abantu bita gushyira mu gaciro, gukoresha ubwenge bwabo mu rugendo rwa Gikristo, bashaka babishyire hasi. Hari amagambo tuzumva mu gitabo cy'intambara ikomeye tuziga, baravuze ngo iyo Imana ihamagaye umuntu, iyo Imana ihamagaye umuntu, ngo hari igihe biba ngombwa ko uwo muntu ajugunya ubwenge bwose yakiriye mu mibereho ye yose. Ibi bintu narabibonye. Iyo Imana iranitse umuntu ngo ayikurikire, hari igihe biba ngombwa ko ajugunya icyo yita ubwenge bwose yakiriye mu mibereho ye yose, akemera guhinduka injiji, akemera guhinduka umuntu udatekereza neza, kugira ngo Uwiteka abe arimuha ubwenge. Mose araza arababwira tumva rero dore itegeko Imana itanze. Imana irambwiye ngo nimukomeze mugende. Ntabwo ijambo Uwiteka, ntabwo ijambo Mose yabwiye Abisirayeli, ntabwo ryavugaga ngo genda ubwire Abisirayeli bakomeze bagende kuko mukayende buze gutandukanya amazi. Ntabwo ko ryavugaga. Imana yambwiye ngo bwira Abisirayeli bakomeze bagende. Mu gitabo cy'Abakurambere n'Abahanuzi baranditse ngo igihe Abisirayeli bahindukizaga ibirenge byabo bakagenda berekeye ku nyanja, ngo bari bagaragaje ko bizeye ijambo ry'Uwiteka yavugiye muri Mose, ngo maze inyambaraga y'Isirayeli itandukanye inyanja baratambuka. Umuntu ataragera kuri uru rwego rwo kwiringira Imana mu bintu bisa n'ubusazi ntabwo ashobora gukira. Abantu bamenyereye kwirwanirira, ndaza kubisoma no mu bijyanye n'agakiza k'ubugingo bwacu. Abantu bamenyereye kwirwanirira ku buryo ibyiringiro byacu byose twabishyize mu by'akaboko kacu gashobora gukora.
niyo mpamvu niyo tujya guca urubanza no mu bijyanye byo kwizera tureba ku bafite imirimo myinshi. Reka mwumvire ijambo. Ariko rero reka nsubire hejuru gato. Ubushobozi bwose n'imbaraga Imana yahaye umuntu byakoreshejwe nk'intwaro yo kurwanya rugaba rwa byose. Kubw'ibyo nubwo Imana ikunda umuntu ntishobora kumuha impano n'imigisha yifuza kumucuncumuriraho. Ariko rero Imana ntabwo izatsindwa na Satani. Imana ishimwe cyane. Yohereje umwana wayo mu isi kugira ngo mu gufata ishusho ya kamere muntu, ubumuntu n'ubumana buteranirizwe muri we, bituma umuntu azamurwa agere ku rugero rw'imico y'Imana. Ibi bintu Imana irabishoboye. Nubwo barahenebereye mu byaha, hahandi dufite abantu benshi ubwo baramaze kwikatira urubanza bakavuga bati ubwo nta kundi nyine nzarimbuke, agafunga umwuka. Nubwo umuntu yaba yarageze aho ngaho, ubuntu bw'Uwiteka buramuhagije, bubasha kumukiza. Nubwo Sawuli, Imana ni igitangaza cyakora. Hari ibintu njya nibaza nkumva ubuntu bw'Imana buratangaje, kandi dukwiriye kunezezwa n'imbabazi z'Imana. Icyakora tugaharanira kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Namwe nimureba Imana yari iri iruhande rw'ubwoko bwayo burenganywa, ba Petero n'abandi bagakubitwa bagafungwa, Sawuli abifitemo uruhare kugeza ubwo atanze amabwiriza akanayahagarikira yuko Stefano agomba guterwa amabuye. Oya, Imana ntimurakarire, ntimugirire umujinya nk'igomba kumwitura inabi, ahubwo ubuntu bwayo bugakomeza bukararika umutima wa Sawuli. Ubu ngubu Sawuli na Stefano bazabana mu ijuru. Namwe nimurebe umwami Manase uyoboye Isirayeli imyaka 55, akayimara hafi ya yose yarafunze urusengero rw'i Yerusalemu, akica abahanuzi. Murabizi umwami Manase niwe waciye igihanga umuhanuzi Yesaya. Umva, akica abahanuzi kugeza ubwo ibyanditswe byera bitubwira ngo ibyaha Manase yakoze muri Isirayeli byageze ubwo Uwiteka yanga kubabarira Isirayeli, kugeza n'ubwo umwami wamukurikiye Yosiya yaragiye yinginga Imana kugira ngo ako kaga gahagarare. Imana iramubwira itumva rero, kuko umutima wawe wicishe bugufi imbere yanjye, ibi bintu ntabwo bizabaho ku ngoma yawe, ariko ntibishobora guhagarara. Umva, Manase yakoze amabi cyane, ariko ikintu cyantangaje, Imana yemeye ko anyagwa ajyanwa mu bunyage i Babuloni. Ageze i Babuloni umutima we wibuka Uwiteka, asaba imbabazi Imana, kandi Imana yamubabarira. Mu myaka 2 isoze ku ngoma ya Manase, yayimaze muri iyo myaka 2, nubwo ijambo ry'Uwiteka ritubwira ngo yari yayobeje Isirayeli cyane, ngo ku buryo no mu myaka 2 yamaze yarihariye ntabwo ashaka gukuraho ingaruka z'ubuyobe yateje Isirayeli. Ariko ikintu gitangaje cy'imbabazi z'Imana, ubu Manase, umwami Manase azabana mu ijuru na Yesaya yaciye igihanga. Imana yacu ni nziza cyane. None ni iki gituma tutiringira imbabazi zayo, ahubwo tugakomeza tukavunika imitima abantu? Hari ikintu cyantangaje cyane, n'amagambo meza Ellen White yanditse mu gitabo cy'Ibivuzwe byose, aravuga ngo nta kintu na kimwe gishobora guhindura umutima w'umunyabyaha nko kumenya urukundo rwa Kristo rubabarira. Tugomba kwiringira Imana kugeza ubwo nubwo mu gitondo waba nta faranga na rimwe ufite, nta byo kurya na bike ufite, usenga utuje imbere y'Imana, ugategereza wihanganye. Ikintu cyantangaje, mugira ngo igihe Eliya yavugaga ubutumwa bwiza akatangaza yuko amapfa azatera muri Isirayeli, mugira ngo Imana yaramubwiye ko hari ibiryo yamubiki? Amapfa yateye muri Isirayeli na Eliya yamugezeho, ariko yari afite ibyiringiro mu Mana, niyo yamubeshejeho. Reka mwumve iki kintu rero, nta yindi nzira umuntu aboneramo agakiza. Yesu aravuga ati, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Muri Kristo wenyine amasoko y'ubugingo ashobora guha kamere y'umuntu ubuzima. Ntabwo umuntu kwiyumva. Muri Kristo wenyine amasoko y'ubugingo ashobora guha kamere y'umuntu ubuzima, agahindura ibyo akunda, agatuma yifuza ibyo mu ijuru. Oya, Kristo afite imbaraga zo guhindura ibyo kamere zacu zikunda, agatuma twifuza ibyo mu ijuru. Binyuze mu guhuza kamere y'Imana n'iy'umuntu, Kristo ashobora kumurikira gusobanukirwa k'umuntu, kandi akuzuza imbaraga itanga ubugingo mu mutima wajahajwe n'ibicumuro n'ibyaha. Mutega amatwi amagambo nifuza ko dusorezaho, muyumve neza. Kandi nkuko nabibabwiye, ntabwo nifuza ko dufata iyi minsi Imana yaduhaye kugira ngo twige ijambo ryayo, ntabwo nk'uko umuvandimwe Nzaramba bivuze, ntabwo nifuza ko twayifata nk'isanzwe. He kugira ikintu kimwe mufata mu buryo bw'umuhango nk'uko gahunda zisanzwe. Byarantangaje cyane,
muri iyi minsi abantu basigaye bategura amateraniro nta nzara n'inyota bafite, ngo kubera ko dutangiye undi mwaka ngo nta kuntu itorero ryamara amezi 3 ridakoze ivuna. Icyo cyonyine, nta bukene, nta mutima wuzuye umwuka wivuga butumwa uri mu bantu, gusa ngo nta kuntu itorero ryamara amezi 3 ridakoze amavuna. Gahunda y'imihango n'imigenzi idahinduka bikaba byaraje mu mitwe y'abantu ku buryo abantu bakora ibintu umva nta gahunda bafitanye n'Imana kandi bikitirirwa Imana. Muzabise mu Cyakozwe mu gice cya 16 Pawulo ashaka kujya kubwiriza, umwuka wera aramubuza. Ibintu byo gukora ibintu kubera gahunda tumenyereye dukwiriye kubihagarika. Niyo mpamvu mbasaba kugira ngo aya materaniro buri muntu wese nkuko twabyize dutangira isabato vendredi kwa gatandatu ushize, igihe duteranye mu izina rya Kristo twumva ijambo ry'Imana, Kristo aba ari hagati muri twe kandi afite imbaraga zo kudukiza. Dukwiriye kugira ibyo byiringiro, buri muntu wese akazana umugambi mu materaniro. Kandi nababwiye ikintu, niba n'uwo mugambi wumva utaremereye muri wowe, mu masengesho usenga Imana uyinginga kugira ngo itere ubwo bukene mu mutima wawe. Atarya bindi basenga by'umuhango, umuntu wenda akaba yaraye nabi nijoro atanasinziriye, bwacya agasenga Imana akavuga ati mva Imana ndagushimira rwose cyane yuko wandinze muri iri joro, ijoro ryagenze neza rwose, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Yarangiza amaze gusenga Imana atyo, agate kuri telefone agahamagara inshuti ye akabwira ati mva rwose mva sinzi ikintu cyambayeho muri iri joro, ati naraye nasinziriye, ati nabuze ibitotsi. Ninde muntu duha agaciro cyane hagati y'abantu b'inshuti zacu n'Imana? Kugana Yesu icyo cyitwa amahirwe yo gusenga. Baranditse ngo gusenga ni ukugururira umutima wacu Imana nk'uyugururira inshuti. Hari abantu bafite igitabo kimwe two kumenya Yesu ni byose, banditseho amagambo yantangaje. Ni umupasitori w'umudivantiste wo muri Amerika y'Amajyepfo, yari afite umwana bavuye gusenga, bageze mu rugo bari batetse ibiryo byiganjemo imboga nyinshi cyane kandi umwana we ntabwo yabikundaga. Arangije umwana, pastor asaba umwana ati senga ibyo kurya, dusengera ibyo kurya turye. Umwana atabwira papa rero mwatetse ibyo kurya ntakunda. Isa mubwiye ngo nasenga, itamubwira ati mwatetse ibyo kurya ntakunda. Abana nta buryarya bagira. Ariko yaba ari umuntu mukuru yari gusenga ashinyirije bigasoza atabiriye, akareka yabishimiye Imana. Ntabwo tugomba kubera Imana indyarya iyo kigiye guhitana abantu benshi. Reka mumva aya magambo, ibyiringiro byacu tugomba kubishyira muri Kristo. Ntihagire umuntu n'umwe wishuka yibwira ko imirimo iyo ari yo yose umuntu yakora ishobora kumufasha kuriha umwenda w'icyaha yakoze. Ntihagire umuntu n'umwe wishuka yibwira yuko imirimo iyo ari yo yose umuntu yakora, niko nsomye, ishobora kumufasha kuriha umwenda w'icyaha yakoze. Niyo mpamvu ejo bundi twigana ku isabato nyuma ya saa sita, buri cyaha cyose gikozwe Imana yabwiraga umuntu ngo umuntu nakora icyaha, itorero ry'Abisirayeli nikora icyaha, nihagira umuyobozi ukora icyaha. Ayo magambo niko twayasomye. Ijambo Uwiteka akurikiza aravuga ngo azane igitambo kidafite inenge cyo gutambirwa icyaha yakoze. Ntabwo Imana ivuga ngo umuntu nasanga yakoze icyaha ngo ahita ahagarikira aho yageze ngo atangire akore neza. Mwari muzi ko abantu benshi mu kwihana kwabo ntabwo bigeze bihana, baparikiye aho bari bageze, ubundi baratangira babirenzaho imirimo myiza. Reka turebe abantu bari muri rino teraniro bigeze kuruhuka dimanche, bigeze gusenga dimanche, bigeze gusenga ku cyumweru, bari muri rino teraniro. Nanjye niho nasenga kuko nari umugaturika. Imana ibahe umugisha. Reka turebe abantu bumvise itegeko rya 4 bakumva bararyishe, hanyuma mbere yuko bajya kuruhuka isabato bakabanza bakaturira Imana icyaha bakoze bice itegeko rya 4, hanyuma bakabisaba kwibabarira, hanyuma bagatangira bakumvira itegeko rya 4 bamarika ikiganza. Oya barabuze babarirwa ku ntoki rwose. Abanyarwanda bavuze ngo ibintu bibarirwa ku ntoki biba bitarenze 10, kuko intoki ni 10. Ikintu cyanangaje, mwakoze cyane, ikintu cyanangaje, muzi ko twabwirirwa yuko umunsi wo kuruhukwa mu itegeko rya 4 ari isabato, tukumva Imana yatubwiye ngo noneho nimuhagarikira aho mwaruhukiraga dimanche mutangire muruhuka isabato. Si uko nk'uko Imana yavuze. Imana ikintu cya mbere yari itubwiye ni urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 3 umurongo wa 19 n'uwa 20. Haranditswe ngo tuzi yuko ibyo amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo, ngo kugira ngo akanwa kose kazibwe kandi abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'Imana. Ikintu cya mbere Imana yifuzaga ni uko twemera ko dutsinzwe.
2 murongo 20 haranditswe ngo kuko imbere yayo, imbere y'Imana ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, kuko amategeko ari yamenyekanisha icyaha. Tukimara kwiga ririya tegeko rya 4, Imana yari itumenyesheje icyaha cyacu kuko gucumura ku itegeko rya 4. Ikintu Uwiteka yadusabaga rero, twagombaga kwemera icyaha cyacu, niwo murongo twasomye mu cya 4, tukacyatura, tugasaba imbabazi z'ibyaha byacu, maze tukizera igitambo cya Kristo ko Uwiteka tubabariye. Muzi ikintu imbabazi z'Imana zimarira umunyabyaha? Igitabo cyitwa Abahirwa ni bande, bari gusobanura isengesho ry'umwami wacu, bageze kuri ya magambo avuga ngo utubarire ibyaha byacu ngo twabariye abaducumuyeho, baranditse ngo imbabazi z'Imana zikorera umunyabyaha ibintu bibiri. Icya mbere, zimuvanaho urubanza yarakiriweho nko kwica amategeko y'Imana. Ariko ikintu cya kabiri, imbabazi z'Imana zikorera umunyabyaha zimuha imbaraga zituma yumvira amategeko y'Imana. Ikintu gituma n'uyu munsi ubukristo bwarananiye abantu, umuntu akakomeza isabato yumva aremerewe, umuntu agatanga icya 10 cyangwa akajya gukazana amaturo yumva aremerewe, umuntu agakora imirimo y'inshingano mu rusengero yumva yikora umutwaro uremereye. Ntabwo abantu bihariye, ni ukubakura mu mugozi. Kandi ikibazo bitewe n'ukuntu abantu nabo bishingikiriza ku mirimo cyane, iyo ubwiye abantu yuko ikintu cya mbere abantu bakwiriye kwigishwa ari ukwihana nyakuri no kubabarirwa ibyaha byabo, bahita bavuga ati none ibi bintu tubibwira abantu, insengero zizubakwa ryari? Muzabakurura nk'ihene ku ngufu, muzabagezaho bajya amavi yaracitse, uretse ko mutazanabagezayo. Umuntu agomba kwihana by'ukuri. Mwasomye amagambo, ijambo ry'Uwiteka ryatubwiye ngo iyo mu gitabo cy'imigani ya Kristo cya 7 cyitwa imbaraga itangaje y'ubutumwa bwa Kristo, baravuze ngo iyo iby'Imana isaba bibereye umuntu umutwaro, uwo muntu ntabwo aba yumvira by'ukuri, kandi uwo muntu imibereho ye ntabwo iba ari iya gikristo. Niyo mpamvu batubwiye ngo ntihakagire n'umwe wishuka yibwira yuko imirimo iyo ari yose yakora ishobora kumufasha kuriho umwenda w'icyaha yakoze. Iki ni ikinyoma giteje akaga gakomeye. Nuramuka usobanukiwe n'ibi, uzareka gukomeza kwishingikiriza ku ntekerezo zawe zigushimisha, uhanga amaso yawe ku mpongano. Ibi nuramuka ubisobanukiwe, uzareka gukomeza kwishingikiriza ku bintu bigushimisha, uhanga amaso ku gitambo cya Kristo cyo mu ngano y'ibyaha byacu. Iki kibazo gisobanuka buhoro ku buryo abantu ibihumbi byinshi, ibihumbi n'ibihumbi bibwira ko ari abana b'Imana, nyamara ari abana b'umubi kuko bishingikiriza ku mirimo yabo bwite. Reka mwumvire ijambo. Igihe cyose Imana yasabaga imirimo myiza kandi n'amategeko nayo nuko, ariko kubera ko umuntu yishoye mu cyaha, aho imirimo itari igifite agaciro, yahawe agaciro gukenerwa kwa Kristo konyine niko kwatugoboka. Kristo ashobora gukiza rwose kuko ahora Uwiteka wadusabire. Reka mwumve aya magambo. Imirimo y'idini, amasengesho, ishimwe, kwatura ibyaha kuwihanye biturutse ku bizera nyakuri, bizamuka nk'umubavu uhumura neza bikajya mu buturo bwo mu ijuru. Ariko binyuze mu miyoboro y'abantu yangiritse, nta gaciro byagira imbere y'Imana keretse gusa bitunganijwe n'amaraso. Nuzana ituro ryawe, nugira inshingano ukora mu itorero, nugira umuntu ufasha, nubwiriza, nuririmba, nuyobora, ntihakagire ikintu na kimwe kikumvisha ko hari ikintu wahaye Imana kiri butume kwemera, ahubwo ujye wishingikiriza ku gitambo cya Kristo nk'uko Nehemiya yabigenzaga. Hari igihe abantu benshi bazi ko Nehemiya yakoraga ibintu akabwira Imana ngo nibi bintu uzabinyibukire, nk'aho Nehemiya ashyiriye imirimo Imana ngo azabe ari yashingiraho imwemera. Ashwe, Nehemiya yishingikirizaga ku gitambo cya Kristo, maze kubw'ituro ry'ibyo yabaga akoreye Imana agasaba Imana ko imwemera kubw'igitambo cya Kristo. Kuko baratubwiye ngo imirimo y'idini, mwumve, kugira ngo imirimo y'idini yemerwe, amasengesho dusenga, amashimwe dushima Imana, kwatura ibyaha kwacu, iyo biturutse ku bizera nyakuri, bizamuka nk'umubavu uhumura neza bikajya mu buturo bwo mu ijuru. Ngo ariko binyuze mu miyoboro y'abantu yangiritse, nta gaciro byagira imbere y'Imana keretse gusa bitunganijwe n'amaraso. Ntibizamuka bitunganye rwose, kandi hatabaye umuhuza wicaye iburyo bw'Imana ngo abijyane kandi abyejeje gukiranuka kwe, ntabwo byakwemerwa n'Imana. Buri mubavu wose uva mu mahema yo ku isi ugomba kubabezwa n'ibitonyanga by'amaraso ya Kristo yeza ibyaha. Hano turavuga ngo icyama bose bakabona ko ikintu cyose kijyanye no kumvira, kwihana, guhimbaza no gushima bishyirwa ku muriro waka wo gukiranuka kwa Kristo. Impumuro y'uko gukiranuka izamuka nk'igicu gikikije intebe y'imbabazi. Kuri uyu mugoroba
Imana iri kuturarika kugira ngo imitima yacu yiringire Imana by'ukuri, yishingikirize kuri Kristo kugeza ubwo tumera nka Dawidi. Dawidi ari mu bantu bakoze ibyaha muri Bibiliya by'inkoraruguma, ariko kubera ukuntu yari azi gufatira Imana ku ijambo ryayo, kubera ukuntu yari azi kwiringira imbabazi z'Imana yishingikirije ku gitambo cya Kristo, Imana yaramubabariye. Buri muntu wese nawe uri buze kwinginga Imana atyo atajenjetse, mugashaka Imana nk'uko ibyanditswe byari byavuze mu Isezerano ati muzanshaka mu mbone nimunshakane umutima wanyu wose. Ngituye hano hakurya ku Gisozi hafi y'urwibutso, najyaga nza hano mu itsinda rya mu gitondo hano ku Muhima, nahageraga saa 9 za nijoro. Ubwo ni ukuvuga ngo nabaga navuye hara mbere ya saa 9, nkahura n'abantu mu nzira benshi pe batari bakeya, bagenda birukanka bafite gahunda, kandi nta kibazo ubona bafite, wenda nkaho batamaze ibitotsi. Oya, bafite gahunda rwose, bihuta. Igihe kimwe nza kuzabaza umuntu amaze nti abantu mura nabo buri gihe muri aya masaha baba bagiye, arambwira ati bagiye Nyabugogo. Ati bari Nyabugogo muri aya masaha nibwo isoko riba rishyushye, ati nibwo baba bari kugura imari kandi igura makeya. Ati buriya baba bazindutse kugira ngo bagende bagura imari mu isoko rya Nyabugogo baze kuza kuyicuruza mu gitondo. Uriya muntu iyo umubwiye ngo ajya azinduka yiga Bibiliya asenge, arakubwira ati mba nsinzira, sibyo? Iyo abantu bashaka amafaranga ntibasinzira, baba bari gushaka Imana bagasinzira. Munere ntibizatsindisha abantu kubera izihe mpamvu. Uwiteka aravuga ngo muzanshaka mu mbone nimunshakane umutima wanyu wose. Uwo mutima wacu wose, impamvu tubona amafaranga tuyashakana umutima wacu wose. Iyi mihati yacu twerekeje ku by'isi tuzayihindura, twerekeze ku by'ijuru. Murebe ko ibintu binanirana. Uwiteka atera umwete imitima yacu, kandi aduha umwuka wera yadusezeraniye kugira ngo ubugingo bwacu bukire kandi burokoke. Kandi n'uko isezerano ry'Imana, Kristo ari hano ko twateranye ku bw'izina rye, kandi kugira ngo twumve ijambo rye. Buri muntu wese wamaze gufata umugambi by'ukuri, nababwiye ikintu ejo, sinzi na wenda hari abandi bagiye bakakigenzura mu gitabo cy'Uwifuzwe cy'icyo cya 17, kugira ngo ubugingo bw'umuntu bukire. Ntabwo bisaba imyaka, ntibisaba iminsi. N'uyu munsi muri iri teraniro, niba hari umuntu ufashe icyemezo cyo kwiyegurira Imana mu mutima we amaramaje, Uwiteka aramwakira kandi amwemere ku bwa Kristo. Nababwiye ikintu, nuramuka ufashe imigambi hamye itajanditse kwiyegurira Imana no guhinduka, ibi bintu twicaye gutya mu iteraniro ukiyegurira Imana mu mutima wawe kandi ugafata icyemezo kimaramaje, nubwo wagera kuri kaburimbo imodoka ikakugonga, ntabwo ari ibintu bisaba iminsi. Kandi ibi bintu ntabwo mbibabwira mbikuye mu mutwe wanjye, dufite ubuhamya muri Bibiliya. Igisambo cyagize amahirwe yo guhura na Yesu mu rukiko, urugendo cyagenze nticyarupfusha ubusa kigendana na Yesu. Bagakubita Yesu, Yesu akikubita hasi, bagakomera. Ikindi cyo kiri kurwana n'ubugingo bwabo kugira ngo butarimbuka, cyabonaga muri Kristo umucunguzi w'ubugingo bwe. Ndabinginga kugira ngo Kristo natwe duhaye amahirwe tumugundire. Ijambo ry'Uwiteka ryatubwiye ngo mu bintu byose tuvuga, igikomeye ni iki ngiki, dufite umutambyi wacu mukuru urahera cyane. Reka bari twiringira kandi tubere ibyiringiro byacu ubu ngubu n'iteka ryose, mu izina rya Yesu. Hari abantu bifuza ko dusengana, ngo haguruke dusenge. Urakoze Mwami Imana yacu, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turagushimira ko no kuri uyu mugoroba wongeye kurarika imitima yacu. Uradushaka cyane kuko udukunda. Turagusaba imbabazi kuko twakwanze, tugakoresha ubushobozi bwacu n'imbaraga zacu zose mu kukurwanya, ndetse akenshi tukakurwanya twibwira ko tukurwanirira. Ndakwinginze kugira ngo tubabarire ku gitambo cya Kristo, utwemere nk'abana bawe kubw'amaraso y'impongano nk'uko wabidusezeraniye. Iri teraniro riri imbere yawe ndisabiye umugisha. Buri wese afite intambara arwana, afite ibigeragezo n'ibishuko bimuzengurutse. Ndakwinginze kugira ngo tuneshereze, udushoboze kwitegura nk'uko bikwiriye kuzagusanga nabwo uzaba ugarutse. Hari abana bawe batambutse hano imbere bafite imitwaro iremereye ibatsika umutima, ni wowe ubasha kubumva, ni wowe ubasha kubaruhura. Tubashyize mu biganza byawe. Turakwinginze kugira ngo uyu mwanya n'intambwe bateye be kuzabyicuza, ahubwo bakomeze batere nyinshi bagusanga. Tukugireho umugisha, kandi wongeye gusabira imiryango cyane kugira ngo uyigendemo kandi wongere kuyunga. Nsabye itorero ryawe kugira ngo tubabarire gukiranirwa kwacu, udukize gusubira inyuma,
udushoboze kwaka muri iyi si y'umwijima nk'uko wabidusezeraniye, kugira ngo tukugaragaze abatubona bahimbaze data wo mu ijuru. Uduherekereshe umugisha wawe, kandi n'aya materaniro turayakuragije kugira ngo tuzabone umugisha uguturutseho. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen.